ntibyongeye kuba ikaze mwese mudukurikiye kuri cbn tv uyu ni wa mwanya twahariye ikiganiro iterambere n'ubukungu byawe aha niho tubona uburyo tuzabasha gucunga neza ubukungu bwacu ndetse n'iterambere ryacu tubiyobowemo n'ijambo ry'imana rero turabararikira kudukurikira kugira ngo ibi biganiro bibashe kutugirira umumaro ngewe ukibagezaho nitwa nshimiyimana jeanvier nkaba ndumwe harimo mu ishuri ryigisha bizinesi ryitwa fokasi bizinesi sikuru rero nk'uko twabirebye mu masomo yabanje uyu munsi turakomeza igice cya kabiri twari turiho kijyanye no gushyira umutungo wawe mu buryo buboneye mu gice giheruka twari twize ku kijyanye n'ideni cyangwa umwenda rero uyu munsi tujye kwiga isomo rya kabiri ryo muri iki gice cya kabiri kijyanye no gushyira umutungo wawe mu buryo buboneye tujye kurebera hamwe icyitwa ikigega cyangwa kubaka ikigega ikigega twabyita ko ari ukuzigama kubaka ikigega ni ukuzigama rero uyu mwanya nicyo tugiye kureberaho tugiye kurebera hamwe ikijyanye no kuzigama kuzigama ni iki ikigega ni iki reka turebere hamwe ijambo ry'imana dusanga mu gutegeka kwa kabiri igice cya makumyabiri n'umunani umurongo wa munani uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose kandi azaguhera umugisha mu gihugu w'iteka imana yawe iguha iyo turebye neza uko iri jambo ry'imana ritubwira ni uko ikigega cyangwa aho twavuga kuzigama dukurikije ijambo ry'imana tumaze kumva nuko kuzigama cyangwa ikigega ni ahantu ubika amafaranga cyangwa undi mutungo ushyira ku ruhande ukirinda kuwukoresha cyangwa kuyakoresha ayo mafaranga vuba ni ahantu umugisha w'imana ukorera urebye ngo aho twita ikigega cyangwa aho cyangwa konte yo kuzigama rikaba ariko ko na wenda nabyo tubyita konte yo kuzigama ni iki ni ahantu uzabika amafaranga cyangwa undi mutungo ukirinda kuwukoraho vuba cyangwa kuyakoresha kandi ni ahantu umugisha w'imana ukorera rero iyo tuvuze ikigega dukwiriye kubyumva muri ubwo buryo dukwiriye kumva ko ari ahantu tubika amafaranga dutegereje ko utazayakoresha vuba kandi aha ari ahantu imana iba yiteguye guha umugisha ni ahantu tuba twiteguye yuko ariho umugisha w'imana uzakorera ni ahantu hateganyirijwe yuko umugisha w'imana uzahakorera rero ku mafaranga wizigamiye cyangwa ku mutungo wazigamye aho ngaho imana umugisha w'imana urahakorera nk'uko twabibonye mu ijambo ry'imana nk'uko twabibonye mu ijambo ry'imana ni uvuga ngo uwiteka azategeka umugisha kuba mu kigega cyawe ni uvuga ngoimana izategeka umugisha kuba kuri sevingi akawunti yawe kuri konti yo kuzigama yawe ni uvuga ngoimana izahategeka ko haba umugisha bitandukanye n'uko izaha umugisha umwenda wawe aho ubona uvanga ijambo ry'imana riratubwira yuko ahantu hose uzateganya yuko ariho uzigamira imana izategeka ko izategeka umugisha kuhaba kandi izaguha umugisha ubashe kwaguka nk'uko twabibonye mu ijambo ry'imana tumaze gusoma nyuma yo gusobanukirwa n'uko n'igisobanuro cy'aho ikigega icyo ari cyo cyangwa konti yo kuzigama icyo ari cyo kuzigama dukwiriye kumva ko ari inshingano yacu kubaka ikigega ni inshingano y'imana kugiha umugisha ni ukuvuga ngo wowe ufite inshingano yo kuzigama hanyuma imana nayo ifite inshingano yo guha umugisha icyo wazigamye ibyo dukwiriye kubyumva ni ukuvuga ngo uko wizigamiye ibyo ngibyo biragusaba ko ari ubifata ko ari inshingano zawe hanyuma imana nayo inshingano zayo ni uko izajya ahandi wazigamye cyangwa kuri cya kindi wazigamye ikahashyira umugisha urugero dufite ingero nyinshi z'abantu bagize igitekerezo kijyanye no kuzigama abantu benshi muri bibiriya dufite urugero twafata ahangaha reka dufate yozefu iyo turebye mu itangiriro igice cya mirongo ine na rimwe ku wa mirongo ine na gatandatu kugeza ku murongo wa mirongo ine n'icyenda tubona neza uburyo yozefu yakoze yazigamiye igihe kizaza ubwo yari ari muri egiputa reka tubisome mu ijambo ry'imana igice cya mirongo inani na rimwe mirongo wa mirongo ine na gatandatu kugera ku murongo wa mirongo ine n'icyenda aratubwira ngo iki kandi yosefu yari afite imyaka mirongo itatu ubwo yahagararaga imbere ya farawo umwami wa egiputa nuko Yozefu ava imbere ya Farawo maze atambagira igihugu cya egypta cyose mu myaka irindwi y'uburumbuke igihugu kirera cyane akomeza guhunika ibiribwa byose byeze mu gihugu cya egypta muri iyo myaka irindwi abihunika mu mijyi ibiribwa byeraga mu mirima ikikije umujyi yabihunikaga muri uwo mujyi Yozefu akomeza guhunika ibinyampeke biba byinshi cyane bingana n'umusenyi wo ku nyanja bigera n'ubwo bareka kubibara kubera ko byari byinshi bitagira ingano ibingibi yozefu yakoze hari mu gihe cy'imyaka irindwi ariko cy'uburumbuke ariko aratekereza aravuga ati hashobora kuzabaho ibihe bitari byiza iyo dukomeje dusoma dusanga ko haje gukurikiraho indi myaka irindwi y'inzara iyo myaka irindwi y'inzara bayitabawemo nuko mu gihe cy'uburumbuke mu myaka irindwi bari bafite y'uburumbuke bagerageje guhunika imyaka myinshi ibyo bituma igihe cyinzara kije babasha kubona ibyabafasha ibyabatunga muri icyo gihe cy'akaga natwe nibwo buryo dukwiriye kubamo ukwiriye guteganyiriza ejo hazaza ukwiriye gutekereza ko none niba bimeze neza ejo bishobora kuzahinduka ntibibe byiza kuko turi kuri iyi si umubwiriza yarabivuze uvuga ngo ibyo ni ibintu imana yabangikanyije bizahora bisimburana none ni byiza ejo ni bibi niyo mpamvu ukwiriye kumenya mu gihe ibihe bimeze neza ukwiriye kuzirikana ukavuga ngo niba bimeze neza ukwiriye guca ku buryo inshingano yo kuzigama ndetse ukagira icyo uteganya kuko mu minsi iri imbere uko byagenda kose hari igihe byagenda nabi ariko kubera ko hari icyo wizigamiye icyo wizigamiye kikabasha kukurengera ibi ni byo yosefu yakoze ahangaha rero natwe niwo murongo dukwiriye kubamo nibyo abanyarwanda bajya bavuga ngo iyo iminsi ihuze urayiba ni ukuvuga ngo mu gihe ibintu bimeze neza ukwiriye kuzirikana yuko ejo bishobora guhinduka bikaba bibi rero igihe bimeze neza teganyiriza ibyo bihe bibi bizaza hanyuma uzabashe kubibamo ubitambukemo nta kibazo ufite kubera ko witeganyirije rero kubaka ikigega cyangwa kuzigama ni ubwenge buva mu ijambo ry'imana vuga ngo kubaka ikigega cyangwa kuzigama ni ibintu biri mu mugambi w'imana ni ibintu imana ifite mu mugambi wayo kuri twebwe ni ukuvuga ngo ari nayo mpamvu twabonye ko n'ufata umwanya wo kuzigama arya ahantu wateganyirije kuzigama imana ifite inshingano yo kuza umugisha kugira ngo aho wazigamye hazabashe no kugira umumaro bityo nawe hakubere nyine umugisha tubona nanone na dawidi dawidi ku ngoma yiwe nk'uko yasabwe ku ya yifuzaga kubaka inzu y'imana ariko byaje kugera bwo asabwa y'uko we ku ngoma ye atazayubaka ariko biza kuba ngombwa kugira ngo ashake ibizakenerwa byose kugira ngo izubakwe ibyongibyo arabiteganyiriza niho batubwira mu gitabo cya mbere cy'ingoma igice cya makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi na kane haratubwira ngo mu mibabaro yanjye nateguriye inzu y'imana itarana ibihumbi ijana za zahabu n'itarana miliyoni z'ifeza n'umuringa n'ubutare umuntu adashobora gupima kuko ari byinshi cyane nateguye n'ibiti n'amabuye ariko ibyo uzabyongeraho ibindi ahangaha ni uvuga ngo baratwereka ibintu dawidi yateganyije kubwo umurimo yatekerezaga kuzakora wo kubaka inzu y'imana ibyo rero ni uvuga ngo yabishyize ku ruhande afata igihe cyo gushyira ibintu gutegura ibizakenerwa byose mu gihe kiri imbere niyo mpamvu natwe dukwiriye kugira uyu aka kamenyero cyangwa uyu muco wo kuzigama ukwiriye kuba mu bituranga aha tubona nehemiya nawe uburyo ya yakoze iki gikorwa cyo kuzigama tubona ezekiya aba ni abantu batandukanye bibiri twereka ko bagiye bagendera muri uwo murongo wo kuzigama kandi bikabasha kugira umumaro tugomba kuzigama Ni iyihe mpamvu yatuma tuzigama kuzigama ni uko bitugoboka mu gihe cy’amakuba akenshi niba nk'uko twabibonye mu byo yosefu yakoze mu myaka irindwi y'uburumbuke yarizigamiye bituma igihe kizaza igihe cyaje gukurikiraho cya igihe cyaje gukurikiraho cy'inzara bituma muri bya bindi bizigamye mu myaka irindwi y'uburumbuke bibasha kubatunga mu gihe cy'inzara cyari cyije none cyari kigiye gufata na cyo imyaka irindwi kwizigamira bitugoboka mu gihe cy'amakuba ntidukenera kuguza ni ukuvuga ngo iyo wizigamiye ntago uzakenera kuguza iyo wizigamiye ntago ukenera iyo ugize ikibazo warizigamiye nyine hanyuma ugafata muri bwa bushobozi wazigamye ugakemura ikibazo ufite ubutunzi bwacu buhagarara neza ni ukuvuga ngo ubutunzi bwawe iyo wazigamye buhora buri ku kigero cyiza buhora buri ku kigero gishimishije buhora buri ku kigero kitaguteye impungenge ngo wumve buri munsi uhangayitse kubwibazo bishobora kuzanwa n'ibyo ukeneye ahubwo kubera ko wazigamye wumva eee abongereza nabavuga ngo wumve uri sefu wumva mbese nta gikenewe kindi ikibazo wagira cyose wabasha kukibonera igisubizo wabasha kubona uburyo bwo kugikemura bigabanya guhangayika ni ukuvuga ngo niwizigamira umuhangayiko wagiraga yego turi kuri iyi si ntibizabura ariko kuzigama bizagufasha koroherwa no guhangayika bye byekuba mu mibereho yawe bizagabanuka dukwiye kuba ibisonga kandi dukwiriye kuba abacungamutungo beza ni ukuvuga ngo dukwiye kuba ibisonga tukaba abacungamutungo beza dukwiriye kureba kure hanyuma tugategura ejo hazaza du dukeneye gutegura ibyatubaho bidutunguye ibyo tuzakenera ndetse n'ibyo n'ibyo tuzakenera gushora mu bucuruzi ibyo dukwiriye kubitekerezaho hakiri kare tugatekereza n'uburyo tuzabikora dukwiye kubaka ikigega ubaka ikigega kubwi byakubaho bigutunguye urufatiro rukomeye rw'ubutunzi n'ubucuruzi bwawe ni ukuvuga ngo kuzigama kuzigama ni urufatiro rukomeye rw'ubutunzi ndetse n'ubucuruzi bwawe kuzigama ni urufatiro rukomeye rw'iterambere ryawe ndetse n'ubukungu bwawe matayo igice cya gatanu mirongo inani na gatanu ndetse no muri n'igice cya kane murongo wa makumyabiri na kane kugeza ku murongo wa makumyabiri na karindwi batubwira rimwe na rimwe ibitubaho ko bihinduka nk'ikirere ni ukuvuga ngo ibitubaho buri munsi cyangwa ibyo ubuzima bwacu bwa buri munsi buhinduka nk'ikirere none bishobora kuba ari byiza ejo bikaba bibi niyo mpamvu dukwiriye kugira ubwenge dukwiriye kuba abantu bateganyiriza ejo hazaza bityo hagira ikibazo kivuka tukabasha kukibonera igisubizo iyo turebye muri matoya ya makumyabiri na gatanu umurongo wa mbere kugera ku wa cumi tuhabona umugani w'abakobwa batanu b'abanyabwenge bari basobanukiwe ko ko buri gihe umuntu akenera kwitwaza agafuka cyangwa ko guteganya kugira ngo ibirenze kugira ibirenze bikenewe ni uvuga ngo mu gihe abamwe abakobwa bamwe babapfapfa abandi bakaba abanyabwenge abandi b'abanyabwenge babashe kwibikira amavuta mu gihe umukwe yaraje babasha abasha kubakira mu gihe ba bandi b'abapfu batagize ubwenge bwo kugira ngo bibikire bahura n'akaga rero natwe niko dukwiriye kubaho dukwiriye kumenya ngo ubuzima bwacu dukwiye kugenda buri gihe dutekereza ko ejo bishobora guhinduka tugateganya uburyo ejo biramutse bihindutse hakaza ikibazo twabasha kugikemura rero aba ba aba bakobwa b'abanyabwenge kugira icyo gitekerezo cyangwa cyo cyo gu cyangwa kugira uwo mugambi wo guteganya ndetse wo kwibikira nibyo byabahesheje amahirwe yo gucakira eee umugisha cyangwa waruje kandi ari mbone rimwe rero natwe niko dukwiriye kubaho ni uvuga ngo ese uri umunyabwenge cyangwa uri umupapa niyo mpamvu dukwiriye kumenya urwego twibonamo ariko dukwiriye kuba abanyabwenge kugira ngo ejo hazaza tubashe kumenya kuhateganyiriza hanyuma amahirwe y'imboneka rimwe aza tuzabashe kuyacakira kubera ko tuzaba dufite icyo twizigamiye yesu yatubwiye iki yesu yatubwiye ko tukwiye guteganya iteka agafuka ku ruhande ushobora gukomeza ubucuruzi bwawe no mu bibazo utakekaga mbere ko byaza kubaho ushobora gucakira amahirwe mboneka rimwe ugakorera inyungu ishimishije ibyo byose biva kuba hari icyo wateganyije mu buzima bwawe biragusaba kuba hari ubushobozi ufite wateganyije hanyuma hagira amahirwe aza ukayacakira koko nk'uko tubivuga ahangaha ushobora kubona ikibanza gihendutse ukakigura amafaranga wateganyije kubera ko kije wayiteganyirije icyo gihe kukigura bizaguhendukira mu minsi iri imbere ukazabasha kukigurisha cyaba gifite inyungu ahangaha niho dukomeza tunareba yozefu yakoze iki mu itangiro mirongo ine na nimwe igice cya mirongo ine na rimwe kugera ku murongo wa mirongo itatu na gatatu kuva ku murongo wa mirongo itatu na gatatu kugeza ku wa mirongo itatu na gatandatu niho twabonye ko yubatse ibigega mbere cyane yuko ibibazo biza mu bihe byiza yiteguriye ibihe bibi bizaza natwe rero dukwiriye gutangira gushyira ku ruhande amafaranga duteganyiriza ibihe bibi rero nk'uko tumaze kubireba cyangwa twabirebye kuba abanyabwenge nibyo bikwiriye kuturanga dukwiriye kwitegura neza ibihe bishobora kuzadutungura kubaka ibigega by'inyongera ku bw'ejo hazaza ni uvuga ngo uyu ni umuco ukwiriye kuturanga dukwiriye kuba abanyabwenge kuba abanyabwenge ni ukumera gute ni ukwitegura ni ugutegura ni ukwitegura neza ibihe bibi bizaza ni ukwizigamira tukagira ubutunzi bw'inyongera ku bw'ejo hazaza ni uvuga ngo ibyo ukabiteganyiriza niko kuba umunyabwenge niyo mpamvu twubaka ikigega cyangwa tukizigamira kubera impamvu nyinshi akenshi twizigamira kugira ngo tubone amafaranga yo kwivuza ejo hazaza amashuri y'abana ibyakubaho utabiteguye cyangwa utabiteganije ni uvuga ngo izi ni zo mpamvu ndetse n'izindi twa izi ni zo mpamvu zituma dukwiriye gutekereza ko dukwiriye kuzigama kuko kuzigama nibyo bizadufasha gukemura ibibazo bishobora kutubaho ejo hazaza ushobora kuzagira ikibazo cy'amafaranga yo kwivuza ushobora kuzagira ikibazo cyo kuvuza umuvandimwe rero iyo witeganyirije ibyo biragufasha ushobora kugira ikibazo ejo hazaza cy'amashuri y'abana bawe ntagukwiriye kujya gufata inguzanyo ahubwo warizigamiye bizakorohera ndetse n'ibindi by'ibiza bitandukanye bishobora kuza mu mibereho yacu ya buri munsi ibyo ngibyo bishobora ukwiriye kubiteganyiriza rero aha tubashije kumva neza icyo guteganya cyangwa kuzigama icyo ari cyo kubaka ikigega kubaka ikigega twabibonye twabonye ko konte yo kuzigama cyangwa icyo kigega ari ahantu ushyira umutungo wawe udafite gahunda yo kuwukoresha vuba hanyuma imana nayo ikawuha umugisha nkuko twabisomye mu ijambo imana izategeka umugisha kuba mu bigega byawe imana izategeka umugisha kuba kuri sevingi akawunti yawe imana izategeka umugisha kuba ku butunzi wazigamye niyo mpamvu dukwiriye kugira uyu muco kuko ari umuco uzatugirira umumaro rero twabashimiye mwese mwadukurikiye ku isomo rizakurikiraho tuzinjira ku kijyanye n'uburyo noneho tujye mu buryo bufatika bw'uburyo twabara ubu buryo bwo kwizigamira ni gute wabibara mu buryo bufatika tuzagerageza gukora umwitozo hanyuma tubirebe dufate urugero hanyuma buri wese ngira ngo azagenda noneho arusheho nanone kubyumva rero nk'uko iyo turangije isomo dutanga umwitozo udufasha kugira ngo twumve neza tugiye kubaha umwitozo kugira ngo muze kwifashisha hanyuma muwukore nimurangiza muze kumva neza ibyo twigaga birusheho kwiyongera ku byo mwumvise hanyuma bitume musobanukirwa neza ikijyanye no kuzigama ndetse n'umumaro wabyo ikibazo cya mbere barakubaza ngo kuki nkeneye ikigega nakigeraho gute ni ukubera icyo ukeneye konti yo kuzigama ese wabigeraho gute ikibazo cya kabiri kugeza uyu munsi naba narabaye umunyabwenge cyangwa umupfu kuki buri bwibaza ahangaha harya naba mu buzima wabayemo butandukanye nabaye umunyabwenge cyangwa nabaye umupfu ese niba narabaye umunyabwenge ni ukubera iki ese niba narabaye umupfu ni ukubera iki ibyo ngibyo nabyo nubyibaza ukabibonera ibisubizo hari icyo biba bimeze ko kugufasha kumva neza ibyo twigaga murakoze mwese mwadukurikiye imana igumye ibaho umugisha murakoze